Edi, uraramuka ubwiye se ko nakubwiye ngo ujye urya igice cy'irindazi, uzambona. Ntubimubwire, nubimubwire uzambona. Kugira neza kwa kino gihe koko, ubu abantu bagiye gutuma umutima w'abantu uhinduka, kandi ntawe nari mfite wo kugira nabi. Ubu mama Fani niwe ugiye gutuma mpinduka koko. Mama Fani arampamagaye se? Uhasanga atagiye kunyishyura udufaranga twanjye. Alo? Nyirahayi, muraho? Uraho neza. Amakuru ki yawe? Ni meza. Ye, nanjye yari meza. None se mama Fani? Karame, karame. Uri hehe? Ndi hano ku irembo, nari nje kugusura. Ni karibu, ni karibu. Wari uje kuza, tambuka ugere imbere mu gikari. Niho ndi bugukorera ubu ngubu. Nta kibazo. Wenda wanzanira twa dufaranga twanjye we. Nyirahabimana, ntugire ikibazo, ndaje tubivuganeho. Yego. Ndaje Sawa. tubivuganeho rwose. Ni karibu rero imbere mu gikari. Sawa. Mama Fani nawe vayo muhurire aho ngaho munasuhuzanye. Ngaho neza. Amakuru ki yawe? Uraho. Amakuru yawe? Amakuru yari meza. Ko ndeba se wagira ngo turimo kugenda nawe urimo Ngiye kugenda. kwa Nyirahabimana hano hepfo. Ngaho uzi ko nanjye ariho ndimo kujya. Nigo se? Nanjye niho ngiye rero. Ngaho reka tugeraneyo, nanjye niho ndimo kujya. Reka dufatanye urugendo, nta kibazo. Ugiye se na buhoro? Yewe, uriya mudamu ejo ndahamagaye kuri telefoni ambwira ko nshaka kureba ikintu yanshakiraga. Ubwo rero ejo bundi uriya mudamu yaje mu rugo, umudamu w'iwanjye amubaza ahantu nari ndi. Nuko ubwo umudamu, kuko ataranamuzi, amurangira aho nari nagiye, ariko ndavuga ngo reka njye kureba ikintu yanshakiraga. Reka tugereyo. Nta kibazo, reka tujyaneyo. Nuko nyine ubwo twari tugiye no guhurirayo, ntiwamenya. Mwaho yemwe. Turimo. Karame. Muraho. Yego, yego. Ngaho. Ehe. Ejo bundi waje unshaka. Ndaje kukureba nuko sinakubona. Ariko nasanze umudamu wawe ahari. Ariko ufite umudamu mwiza. Uraho mama Fani? Muraho neza. Mukomere cyane. Oh, iminsi myinshi. Cyane rwose. Ni karibu, ni mwicare. Ego ko. Sabimu. Karame. Ego. Uraho se? Ndaho. Uraho mama Fani? Muraho cyane. Ewe, iminsi myinshi cyane. Yo, ntabwo ari cyane ariko. Ntabwo ari cyane rwose. Nuko. Ejo bundi umudamu w'iwanjye nageze mu rugo ambwira ko wanshakaga. Nicyo cyari kizanye hano muri uru rugo. Ariko mpuye n'uyu mudamu duhurira mu nzira, nawe arimo kuza iwawe, wagira ngo twe twagambanye ngo tugere iwawe tugusure, simbizi. Ubu siko numva nishimye. Iwanjye ni karibu rwose, nta kibazo. Nubwo nta kintu musanze, ariko musanze ndimo gutegura ibyo kurya, turateka kurya nta ribi. Ese Sabimu, Karame. uyu mudamu muraziranye? Reka, ntabwo tuziranye, ariko duhuriye mu gahanda kamanukira aha ngaha iwanyu, tuzana gutya, ariko ni ubwa mbere mubonye. Nari ngize ngo muraziranye. Ni ukubera ko mbonye mwinjiranye muzanye muri kumwe. Naho nuko mwari muhuye. Oya, ntabwo uyu mudamu muzi rwose. Nawe yakubwira. Duhuriye nyine hariya mu irembo, nje kukureba. Yego rero nawe ambwira ko aje hano ngaho. Nari nje kukureba rero, umudamu wambwiye yuko wageze mu rugo nshaka, nari nje kureba ikintu wanshakiraga, nicyo cyangenzaga. Nageze iwawe nanjye ndatungurwa. Koko ntari nzi ko ufite n'umugore. Ngiye kubona nsuhuje mbona hasohotse umugore. Nkaho ari wowe wagasohotse, mbona hasohotse umudamu mwiza. Yewe, yaba n'andi umusore mba nahise mutwara, ukaza ukabwahagirana nta muntu ugutwaye, wowe ufite umudamu mwiza. Ariko se Sabima, uriya mudamu wamukuye he? Ubwo urabizi ibyo Imana ikora. Buriya rero uriya mudamu uko mureba kuriya, uriya namuhujwe n'umuntu w'umunyamasengesho ukunda gusenga witwa Suruwamu. Ariko uwo mudamu arasenga, niwe wamuhuje nawe. Mbona uriya mudamu. Mubona kuriya ako ni umudamu mwiza kandi aranasenga, aranakijijwe, niyo mpamvu tumeranye neza. Umva rwose, sinjya kukubeshya Nsabima, waguye ahashashe, uriya mudamu ni mwiza. Uwo mudamu muri kuvuga, ubundi uwo mudamu ubwo ameze ati ko numva ari igitangaza kirengeje ukwemera? Ubwo urabizi mama Fani. Karame. Nawe nuko utamuzi, nawe umubonye wava mu byawe, nuko utari n'umugabo ngo unamutware, wanamwibira icyo uzi ukuntu asa. Cyakora uwo mugore manza ari mwiza, nanjye hari igihe nzamubona, abadapfuye ntibabura kubonana. Rero Nyirahabimana, nageze mu rugo mvuye mu miriho y'isi, ntekereza yuko wigeze kugera mu rugo iwanjye nshaka, ndavuga ngo reka ngere iwawe numve icyo wanshakiraga, nta n'ikintu na kimwe nakoza ku munwa, ndaje rero ngo ukimbwire. Ubwo rero ikintu nagushakiraga ni akabazo nari mfite, ninje guhe ngo ubashe kungira inama. Iyo nama rero n'amahirwe ni mama Fani uyu nguyu. Ubwo rero uyu mudamu twari dufitanye akabazo, ndagira ngo ungire inama ubimfashemo, ntagombye kwigwa tujya kwiha rubanda, dore ko ab'isi nabo bashyiramo umunyu bagashyiramo ibyabo. None ku bw'amahirwe rero ndabona munahahuriye. None se Nyirahabima, uyu mudamu ikibazo mufitanye kimeze gite? Yarakoneshereje, yaragututse, bimeze bite? Ngaho rero nimuntekerereze mbyumve, mbagire inama, nanjye nicyo nshinzwe. Uyu mudamu yamugurije amafaranga 15,000, ubwo noneho ngiye kuyamwaka duterana hejuru, ariko ntabwo twateranye hejuru byenda by'ikabya, gusa nuko nahavuye mbabaye, ntansubije na neza, ndabatereka nze kugisha inama. None rero ubwo ku bw'amahirwe dore nawe arahibereye, sinkubeshyera, ni bya 15,000. Ubwo rero ndagira ngo ungire inama y'ukuntu amafaranga yanjye nabasha kuyabona, dore ko yaravuze ko nta. Rero Nyirahabimana, nimba uyu mudamu akurimo n'amafaranga, erega ubu natwe turimo abantu amafaranga. Icyakwereka ubu ngubu urwego ndufitiye amafaranga 700,000 barimo kumbaza. Ego ko amafaranga angana gutyo? Ayo ngayo ni menshi, ndumva njye nta n'ibirenze. Rero Nyirabimana, nimba nagufitiye n'ideni, ndumva atari ibintu birenze, ariko madaha rya bakwitana. Banyita mama Fani. Se mada, ko numva urimo kuvuga ngo witwa mama Fani? Mama Fani ni izina? Ubwo se uzanye irangamuntu yawe nasangamo mama Fani koko? Sha, mbwira izina ryawe. Ntabwo ari ngombwa kuvuga izina ryanjye, ahubwo iki kibazo mfite ni uko ikibazo mfitanye n'uyu cyakemuka. Madamu rero, nibyo n'iby'amazina yawe tumva utanabimbwira, nta n'ikintu nakumva nabyanamarira. Ariko se koko uriya mudamu murimo amafaranga? Yewe. Ntabwo nginaga. Unywa inzoga kubera iki waziretse? Kakubayeho. Imana Data, Umwana wayo ndetse n'Umwuka Wera. Ibyo ngibyo ni ibintu bitatu bigaragaza Imana. Ese hano kuri YouTube channel yacyo warangije gukora like, subscribe, ushigaje no gukora share? Niba utari wabikora, urasabwa gukora subscribe kugira ngo ube umunyamuryango muzima. Ntiwibagirwe no gukanda notification. Turabakunda, murakoze.